Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe imbaga ikaba ikoraniye iruhande rwa Yesu bacuriye umugani ati nta muntu ucana itara ngo arishyire munsi y'ikibindi cyangwa se munsi y'urutara ahubwo arishyira ku gitereko agira ngo rimurikire abinjira bose. Koko rero nta cyahishwe kitazahishurwa nta n'ibanga rizahera ritamenyekanye. Mwitondere rero uburyo mwumva aya magambo kuko ufite byinshi ari uzongererwa naho udafite n'icyo yibwiraga ko afite bazakimwaka. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Masomo matagatifu tumaze kumva aratwibutsa bimwe mu bimunga ubukristo dukwiye kwitondera muri iki gihe. Hari ibyavuzwe mu gitabo cy'imigani mutwe wa gatatu murongo wa 27 kugera kwa 34. Icya mbere cyavuzwe ni ukwirengagiza kugira neza kandi byashobokaga. Umuntu dukeneye ubufasha kandi aricyo twari kumumarira tukamurerega. Ijambo ry'Imana riti niba ufite icyo umuvandimwe wagusaba ntukamubwire ngo genda uzagaruke ejo niho nzaguha. Hari abantu benshi bijya bigaragara ko twabarerega nyagasani bitubabarire ariko kandi tube maso. Cya kabiri nacyo gisa nk'aho kigezweho kuri bamwe mu bugambanyi. Ugasanga umuntu aragambanira mugenzi we mu kazi, amugambanira mu muryango, agambanira umuvandimwe, agambanira uwo bashakanye, aragambanira ababyeyi, agambanira abana, ubugambanyi. Yewe rwose hakaba n'abatatinya kwitwara gutyo no mu bijyanye n'ingabire z'Imana. Usanga umuntu rwose arakora ibishoboka byose ngo umuvandimwe atazahabwa amasakaramentu, atazagira imirimo akora ubutumwa runaka, atari uko yenda atabikwiye ahubwo ari inabi kumusebya. Usebya umuntu rero bikaba byaba mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere ni ukumuvuga ibitari byo, umubeshyera. Uburyo bwa kabiri hari ugukabiriza amakosa ye, intege nke ze. Uburyo bwa gatatu hari ugusibanganya ibyiza uwo muntu akora. No mu kazi igihe mugenzi wawe uzamuvuga ibibi atigeze akora cyangwa se ugakabiriza intege nke ze cyangwa se ntushake ko ibyiza akora bimenyekana, uzaba uri muri icyo cyiciro cy'abagambanyi. Umugore wawe, mugabo wawe, umwashakanye n'undi muvandimwe wese uzitwaraho kuri ubwo buryo uzamenye ko nawe wagiye mu cyiciro cy'abagambanyi. Ntukagambanire mugenzi wawe kandi ari we mwabanaga akwizeye. Ubugambanyi kandi bukagaragara kumena ibanga ku wari kubikije kandi yenda arayakwizeye agira ngo umufashe, ibyo nabyo ntibikwiye. Cya gatatu kimunga ubukristu ni intonganya. Kuba mu ntonganya hari ingo nyinshi usanga zibayeho zityo, ukaza ugasanga abantu bamarana ndetse n'ahandi tugenda. Igihe cyose rero twaguye muri iyo mitego, muri ibyo bimunga ubukristu, nyagasana tubabarire kandi aduhe ingabire yo kuba maso. Icya kane nanone kimunga ubukristu ni ukwitwara nk'abanyarugomo cyangwa se gukurikira inzira zabo. Kuko Uhoraho yanga abagome, kuko ijambo ry'Imana ryavuze tubyirinde tubyitondere, kuko Uhoraho yanga abagome agakunda ab'indakemwa. Urugomo n'ubugome nabyo biriho, ntabwo bikwiye ko umuntu wabatijwe yitwara kigome, akaba umugome, umukira abandi, uvuga abandi, usenya abandi. Ntibikwiye, kuko Uhoraho yanga abagome agakunda ab'indakemwa.
turimo turareba bimwe mu bimunga ubukristu bwacu muri iki gihe kandi rwose n'ibi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo tubyitondere buri wese yisuzume areba aho ahagaze n'uko ahagaze ngo uhora avuma inzu y'umugome ariko agaha umugisha aho intungane zituye suzugura abapfayongo gatonesha abicisha bugufi cya gatanu kimunga ubukristu bwacu ubupfayongo pfayongo rero kubusobanura hari umenya bitoroshye ariko ni wa umupfayongo ni wa muntu udaha agaciro udaha ibintu agaciro kabyo Kristo yeza kuzwe kudaha ibintu agaciro kabyo kudaha ibintu umwanya wabyo kudaha abantu umwanya wabo nawe kutiha umwanya ukwiye cyangwa se kwirengagiza agaciro ukwiye imbere y'Imana n'imbere y'abantu byo n'ubupfayongo pfayongo rero ugasanga yatagaguje ingabire z'Imana yatagaguje byiza Imana yamuhaye ntibikore icyo byagombaga gukora bikajyanira n'uburangare ku buryo hari amakosa twagwamo kubera uburangare twashoboraga kuyirinda twumva ntacyo bitwaye umupfayongo kandi hari n'igihe agwa mu mutego w'ubunebwe kuba yashyira ejo icyo yashoboraga gukora uyu munsi cyangwa se kuba yakora nabi icyo yari afite ubasha bwo gukora neza cyangwa se upfayongo nanone kuba atakora icyo yagombaga gukora atagiha agaciro kacyo upfayongo agaragarira mu myitwarire myinshi ndasubiramo imwe mu yo nari mvuze kudaha ikintu umwanya wacyo cyangwa abantu umwanya wabo utabaha agaciro kabo birajyana cya kabiri kudakora icyo yagombaga gukora mu gihe agombaga kugikorera cya gatatu kudakora neza icyo yagombaga gukora kandi byashobokaga yego ariko kandi bikajyana no kuba atakora icyo yagombaga gukora atavuga icyo yagombaga kuvuga igihe yagombaga kukivugira naho yagombaga kukivugira nanze kuvuga ngo nabo yagombaga kubibwira bikaza rero no kurangara pfayongo ugasanga ntita ku mugore we giye gukabya cyangwa se ku mugabo we kumva ntacyo bitwaye ndamwizera abandi bakamwitaho mu mwanya we karirira mu myotsi nyafashe ikigero gikabije simvuze ngo tugende tugenzure abo tubana cyangwa twashakanye ariko tubabe hafi igihe badukeneye tubafashe tubasigazire ntitubateze ibyonyi cyangwa se barusahurira mu nduru pfayongo ushobora kumuha akazi agakeneye ntagakore neza akarangara akayamvugo ngo karushye isaba yamara kukavaho bikamugendekera nabi dushobora no kuba abapfayongo mu by'Imana y'amasakramentu uzangabire z'Imana nyagasana ashaka kuduha ntituzakire cyangwa ngo tuzikoreshe neza upfayongo rero ni imungu ya gatanu imungu ubukristu bwacu turabe maso rero turabe maso zaburi nayiti uhoraho ninde ukwiye kwinjira mu ngoro yawe nutagirira abandi nabi cyangwa ngo yihe gusebya mugenzi we uwo muntu arebana agasuzuguro uwo muntu arebana agasuzuguro wigize ruvumwa maze kubaha abatinya uhoraho ntabwo yivuguruza yagurije undi nta mutegaho urwunguko yemera ruswa pfayo indi mungu ya gatandatu yo ruswa ruswa ni iki ni ukugura icyo yari ufite uburenganzira cyangwa kugurisha umuntu icyo yari afite uburenganzira icyo yari afite uburenganzira bishobora kuba kutaba mu buryo bw'amafaranga bikaba mu buryo bw'ubwenge bikaba mu buryo bw'amarangamutima nabyo rero turabe maso ugenza atyo wese akirinda ruswa akirinda kurenganya mugenzi we ngo nguwo ugenza utyo azahora arindatsimburwa hanyuma mungu ya gatandatu ari nayo nsorezaho imunzu ubukristu bwacu ni ukugira ipfunwe no kuba abakristu ni ukugira ipfunwe no kuba abagatolika ni ukugira ipfunwe ryo gukora icyiza kumva hari biguteye isoni kuba wagaragaza ukwemera kwawe aho uri aho ugenda aho ukora aho uba mu muryango ibi ni imbyemera baravuga ko nitandukanyije nabo reka ko kwitandukanya n'ababyeyi nitandukanye n'Imana cyangwa se mu kazi gye baranseka n'intitwara nk'uko abandi babigenza ndi umukobwa ndi umusore n'intitwara gutya baravuga ko jyewe bandoze baravuga ko nasigaye inyuma ntari umusirimu kugira ipfunwe rero ryo kugaragaza ukwemera kwacu no kugaragaza ibyiza biturimo ushobora kubikora kubera gutinya cyangwa se icyo umuntu yakwita uguca bugufi kutariko cyangwa se false humility mu zindi ndimi
asanga ntushaka kugaragaza iby'Imana yashyize mu mutima wawe. Yesu Kristo ati rero bikwiye kwagira umuntu ucana itara ngo arishyire munsi kibindi cyangwa se munsi y'urutara, ubwo arishyira ku gitereko agira ngo bimurikire abinjira bose. Nyagasani rero aduhe kuba urumuri kandi atumurikire tubashe gutsinda ibyakwangiza ubukristu bwacu, ibyadutandukanya n'urukundo rw'Imana ndetse n'urwa mugenzi wacu. Ahe kandi umugisha amagambo tumaze kumva, shyigikira ijambo rye yabibye mu mutima wacu muri uyu mugoroba, ribashe kwera imbuto kandi amahoro y'Imana arenze icyitubwenge cyose sendere mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu.